SCOVIA muri bibiri ngira ngo na 21 yandikira umuntu witwa Philipita aramubwira ati rero ndashaka ko mwankoresha ikiganiro. Philipita aranga aravuga ati uriya mudamu ukritika umuyobozi, ukritika Evode, ukritika nde apana ntabwo ushaka kumukoresha ikiganiro. Umuntu witwa Disclaimer aramubwira ati nyamara uyu mudamu ureka tumuhaka interview gatoya tu. SCOVIA muri icyo gihe narashakaga abantu bamuhostinga kugira ngo agaragare, then azamuka, yari akeneye kuzamuka. Yandikira umuntu witwa SABIN aramubwira ati ntabwo byakunda mama. Wera icyo gihe kuva yamwima mwari mwigira mubona interview ya SCOVIA ku Isimbi ntayo kubera ko ntabwo ari uko SABIN yarayoboye ko SABIN nabo bakeneye kuba abantu bafite kugira ngo babagire, ariko ntabwo yiza amuha kubera ikikora ko atinya ko ati SABIN yaramaze guhabwa ikintu cyita ngo ni gasopo. SABIN yakoresha ikiganiro umwana witwa Diane warimo kuvuga ngo ibintu byabaye ku babyeyi be mu gihugu cya Kongo. Iyo interview yamaze amasaha 2 ahita yikuroba mu gasopo avuga ati ibi bintu no SCOVIA arebye ibiganiro SCOVIA akora, arebye kuna critica aravuga ati bampaye gasopo ku Reka nongere mbifuriza ibihe byiza mwe mwese mubana na Kame TV Rwanda. Mbahaye ikaze kuri ikiganiro. Uyu munsi navuze ndavuga ku muyobozi wanjye, nubwo biba bigoye kuvuga ku muntu ukuyobora, ariko hari igihe biba ngombwa kubivuga. Nagiye kubona mbona umuntu umwe aravuze ati nta murizo uzunguza inka, biransetsa byatari. Umuntu w'umuyobozi ngiye kuvuga uyu munsi bamwita Mutesi SCOVIA Mama Rwagasabo. Yes, Mama Rwagasabo nagiye mbona abantu bamwe yakoze amakosa, bane yakoze amakosa, ndarengereye ibintu atangiye gukora. Man, niba ari umuntu ukunda attention muri media, ni umuntu witwa SCOVIA akunda attention. Mu kiganiro cye yakoze arakuvuga ngo aho hari abantu umwaka urangije, hari nabo barangije umwaka, yaravuze ngo hari abantu bagira taki, bari abantu bagira nyine kumva baraye batabavuzeho bakumva ntabwo ibintu biri kugenda neza. She's one of them. Impamvu neme nkaza no kuri kamera, nzi neza ko ikarita mfite ya RMC nimara gushira izasinywaho n'umuntu witwa SCOVIA. Nuko nshaka kuvuga ukuri, nashaka zanyuma ikarita, ariko navuze ukuri. SCOVIA, reka twibukiranye gatoya. SCOVIA yatangiye ari umunyamakuru, aririmbana nk'uko abandi bose baririmbana, aza gushinga urubuga rwitwa Mama Rwagasabo, just website. Iyo website yakoreraga kuri RMC. Ngira ngo abantu bahazi bamuzi, twese turahamuzi. Nanamushimira. Hari umunsi ngira ngo 2016 hari igihe ubuzima bwari bwankaranze byatari. Hari igihe umuntu twazaga hari kuri RMC ukaza muri la salle ukiriga kuri internet y'ubuntu no ku mashini ugenda ureba ama video, ariko by the end of the day nta kintu ufite cyo kurya mu rugo. Sinzi ukuntu naje kumuhamagara, ndamubwira man, afite ikibazo, nta kintu ufite cyo kurya. Arambwira ati none naboneye ko ari umuntu w'umumama. Urumva icyo gihe yari muri 2017 I think. Nari ntangiye gukora kuri website ya Imirasire, ariko ibintu bitameze neza. Ibihumbi 2 no yamaye 4 yes. Birarangira ndagenda ndayakoresha, ariko ntabwo arayamaye. Nyine arambwira ati okay, n'ubundi ibintu nibigenda neza uzayama n'iki. SCOVIA twagiye guhura mu ma press conference, mu biki n'ibiki, ibintu byari sawa. Noneho SCOVIA ibintu bya YouTube bijije. SCOVIA ntabwo ari umu YouTuber, umuntu witwa Joseph Hakuzumuremyi wo kuri ufite umuryango, arafite ikinyamakuru bita umuryango.rwa. Uyu muryango byaje kuba ngombwa ko batangira abantu bose bari kuva kuri ama website, basabe bari kuva ku gihe, buri wese ari kugenda ashinga aka YouTube. Umuntu witwa Joseph ashinga YouTube.
ngira ngo ni YouTube ya mbere niyo yabanje kwimikoreraho biza kutagenda neza turarekana aza gushinga aza kuvuga ati none ibintu bya recording reka mbivemo ntangira nkora ibiganiro muri studio aza gukora ikiganiro bita ngo akarayifumbwe icyo gihe bari abantu batatu bari hosta batatu yari we yari SCOVIA yari Karegeye Omar noneho umuntu utwa SCO icyo gihe akazajya avuga ibintu urumva bari mu kiganiro byari byose bari kudiscuta kuri subject runaka kandi zifite wavuga ngo ni za subject ziri powerful niyo umuntu avuze ati tugiye kuvuga kuri Kayumba Nyamwasa muzi ukuntu afite izina riremereye tugiye kuvuga kuri Minisa kanaka SCOVIA akavuga ibintu bikabatera ubwoba kugeza ubwo ikiganiro cye yakoraga byasabaga ko umuntu witwa Joseph upgrade ati ikiganiro akiditinga mpari ati tu hakate kora ko SCOVIA yavugaga ibintu nta bwoba bro nibwo Joseph yaza kumuga ati rero Joseph muzamure mu biganiro akunda kubwira Karege akamuga ati Karege atuzajya ukora ikintu gituma nijoro utaha mu rugo bishatse kuvuga ngo nyine uzajya ukora ikintu gituma udafungwa in short so nibwaje kubwira umuntu witwa SCO aramuga ati rero byari sawa gukorana nawe ariko reka dusubire SCOVIA aragenda SCOVIA nibwo yagiye kuri Flash akoze ikiganiro bita Meet the Press akazatumiramo abantu naho atangiye kuzajya hazi ibintu kuri Twitter SCOVIA man gukomentinga kuri Twitter ye agate kujya mu rukiko yagiye mu rukiko umuntu witwa Kasuku ngo yamuvuzeho yagiye mu rukiko umuntu witwa ari umugabo bahuriye muri urabize ibintu byo muri groupe za WhatsApp ushaka kubwira umuntu man ukamubwira nabi ukamubwira ati ariko waye wigize nyine bya bindi kumushaka guciringa n'umuntu nuko nubundi waba uri kuganira n'umuntu ukagira man uwo ntabwo ari SCOVIA ntabwo ari uwo nguwo ntabwo ari we muntu muri groupe muri kumwe mu rukiko yanajya mu rukiko agashaka umwavoka bro kora kwa mututse kwa mubwiye nabi muri groupe ngira ngo ajyanye mu rukiko ibirego nka bine by'abantu bamubwiye nabi kuri Twitter niki habati ngiye umwanya nawe ufite kujya kwicara mu rukiko kandi muzi ku rukiko bihenda bizaba kwirwa wirukanka ariko SCOVIA yarabikoraga kugira wumve ukuntu ramudama ari serious so nyuma rero nibwaje gutangira ibiganiro atangira ikiganiro ngira ngo ikiganiro cyana mu boostinze cyambere nicyo kuvuga ngo hari umuntu cyane ifite titre ivuga ngo hari umuntu wasuzuguye President Kagame biza kugeraho rero navuga ngo nk'Imana muri 2022 M23 iza gutera iteye Kongo icyo gihe kuri front line nta bantu batinyukaga icyo kintu SCOVIA rero niwe azamukira avuga ati noneho Katambe ahita avuga ati ngiye gukora inkuru za M23 yari we mudamu wa mbere wajya kuri front line akavuga ngo ngewe ndi hafi nagiye Rubavu nagiye ndi ku mpaka nagiye kugira gute abantu batangira kumukurikira kora ko iki gihe inkuru za M23 abantu barazirebaga byatari arazamuka noneho biza kuvuga ngo yahunze yagize gute none atajya kuzajya abo umuntu ukritika inzego bro ukritika inzego wigize mwumva ukuntu yatonganye yagiye mu mitsina na ministre gira ngo ubutezi bw'igihugu ni Claude I think barabyumvise mwagiye mwumva mbese agakritika byahatara akavuga ati no mwumvise ukuntu mbese yari umuntu utagira isoni mwagiye mwumva ukuntu yakritikaga inzego abantu batangira kugira ubwoba ariko noneho kwa kundi icyambere no mudamu icya kabiri hari igihe nyine ushaka kuvuga ngo ushaka kuvuga ati ukagira gutarigena none abantu bareba akaba ati byari byose umuntu nta kosa ubundi mu mwuga hari amakosa ngira ngo yahamagawe n'umuntu twabarore inshuro nyinshi mu mizo ya mbere barakamubwira ati ariko tuganira gira gute n'iki mwumva ikiganiro yakoze kuri RBA akavuga ngo bakamubaza ati noneho aya magambo vuze ntabwo aremereye ngo biterwa n'uyikoreye urumva yagiraga isubizo noneho rero arazamuka agera mu bushorishore abantu baramukunda kubera ibitekerezo yatangaga niba ari ikintu abanyarwanda bakunda namaze kubona niba ari ikintu abanyarwanda bakunda uramutse nonaha n'urugero uje hano ukavuga uti ati polisi y'u Rwanda n'urugero uyu munsi hagize abantu 5 polisi y'u Rwanda yafashe ibihembo runaka none undi akaza akavuga ati hari umupolisi wakoze amakosa ati umupolisi wagize gute man niwe bareba bro abanyarwanda bakunda kumva za sides abantu batavuga nibyo byahaye umuntu witwa ibyo byahaye powerful umuntu witwa Cyuma Hassan kubera ko yari umuntu wavugana akavuga ati akakurikira polisi bro akavuga ati polisi yagonze umuntu akaza kagana no polisi bakugonze akajya muntu uza akajya muri Barnyahe atabasirikare basambagije abagore akaza agatanga interview kuri abo bantu why nta wundi muntu agomba kubikora
nta wundi muntu ushobora kugiye gutanga avuga ngo ngiye guha interview umuntu RDF yagize ninde kireka RDF yo yavuze ngo okay ibintu byabaye gutya niyo urumva n'urwego nyine navuga ngo niko media yacu imeze n'urugero reka ngurugero ntabwo dushaka kuvuga nkura amusirikare warashe abantu inyamasheke iyo RDF taza kubitangaza ivuga ati hari itanga itangazo bari abantu baki bagomba kuvuga ibyo bintu niyo bari kuba babibonye noneho rero nibyo byagiye bavuga ngo bari kuzana changement muri media Hasani we ntategereze ko iryo tangazo risohoka hagata a breaking inkuru kabati ugasanga no zankura breakinze hari bimwe na bimwe bivugwa ariko hari n'ibitavugwa kuko hari uburyo n'urugero niko itangazamakuru rivuga muri krite mu kabiri yatwita ngo nakabiri y'abanyamakuru batanga kuri RMC haranditse ngo inkuru ishobora guteza ikibazo nubwo yabari ntabwo wemere kwitangaza nabonye nshobora kwandika umuhanda imodoka ikagonga abantu hagapfa abantu 20 mbibona rwose ko bapfuye ariko nahamagara umuvugizi wa polisi akavuga ati hakomeretsa abantu babiri abandi bose nta muntu wapfuye hakomeretsa abantu babiri icyo ndi butangaza ndatangaza cya kintu cy'umuvugizi yambwiye ati hakomeretsa abantu babiri sidati ariko ntabwo ari cyuma Hasani yabikoraga gutyo n'umuntu witwa SCOVIA nawe yari hagati muri iyo nzira ariko ataragira ku rwego rwa cyuma Hasani SCOVIA rero aza kubona tension no hatangira kugenda agaruka n'iki aza kuzamuka agera mu bushorishori aza kuba umukandida umwe rukumbi muri RMC tuza kumutora kuba umunyamakuru umuyobozi wa RMC SCOVIA bamutoye atarabyiza ntabwo ari umuntu wize media nta graduation tuzimo SCOVIA nta tuzi SCOVIA yambaye ikanzu ya graduatinze cyo ni cyambere cya kabiri SCOVIA ntabwo mazi igihe kinini tuvuga ngo igihe kinini mu itangazamakuru kuko shami ya Ruiz barahari bamaze imyaka n'imyaniko myinshi abo bose barahari batijara muzi ubanza navutse mwumva ntabwo rwanga afite experience nuko afite influence amaze kugera mu bushorishori ubundi RMC n'urwego rw'abanyamakuru bigenzura niba mutumva imbaraga za RMC reka nzibabwire RMC yashinzwe n'abanyamakuru nyine urwego rw'abanyamakuru bigenzura kubwa Muvunyi Fred Muvunyi yari afite capacity yo kuvuga ngo umunyamakuru niba yakoze ikosa polisi kamutwara Fred Muvunyi yarazaga park imodoka akavuga ati ngewe ndataha ntahanye n'umunyamakuru wanjye kandi koko bagatahana umunyamakuru yakoze ikosa ry'umwuga yenda nakoze inkuru iteje ikibazo ntabwo yemereye kunjyana muri RIB no njya muri RMC ifite ububasha bwo kuvuga ngo kanaka umunyamakuru Chris yakoze inkuru ariko yateje ikibazo twamubwenga ikureho yagira gute byanze bakampanderinga muri RIB ngo hari ibibazo RIB itinjiramo ibyo ni bya RMC nayo ifite uburenganzira bwo kugira umuntu umunyamakuru kwiberera akarita niyo bavuga ngo uri umunyamakuru nk'ubu ikarita ngewe mfite ya RMC ndusha agaciro umuntu w'umunyamakuru wa RBA udafite iyi karita ya RMC iyo karita isinywaho nande n'umuyobozi wa RMC none kuri icyo gihe niko byari bimeze icyo gihe hari icyo twita media high council rwa rwego rw'igihugu icyo gihe twari dufite na ministeri itangazamakuru ku bwaruze mushiki wabo none ministeri iza kuvaho hasigara media high council hasigara ARG Association Rwandaise des Journalistes na Rwanda Media Commission ministeri ivuyeho media high council ivaho hasigara RMC rwangu izo mbaraga zose ziraza kubiza mu kintu bitwita RMC Rwanda Media Commission izo ngizo nizo umuntu nizo boss wazo uyu munsi ari SCOVIA bihuriye nuko yari umu influencer uri ku rwego hejuru yari umuntu wagiye agira impact nyinshi ku bintu twagiye tubona yagiye akora ibintu ngira ngo ifungurwa ry'umuntu twa Titi Brown yatarivuga ntekereza ko Titi Brown byari kumufata nk'undi mwaka kugira ngo umve influence yari afite then bamushyize mu bushorishori boss wa RMC afashe YouTube niyo mpamvu nawe atabishyize kuri Mama Rwagasabo kuko Mama Rwagasabo ifatwa nk'ikinyamakuru nayo ifite website nayo nyine yo bavuze ngo umunyamakuru wahe yo yagiye muri press conference ngira ngo mwaramuvise ari mu press conference ya His Excellency ari mu press conference ya PM yaravuze ngo ndi umunyamakuru wa Mama Rwagasabo
nawe ntabwo bishyize aho ngo babishyize kuri SCOVIA Mutesi SCOVIA kuko nureba muri description ya Mutesi SCOVIA urasanga handitsemo ngo ni ibitekerezo byanjye kugira ngo azavuga ati ngewe nabivuze nkanjye ntabwo nabivuze nk'umunyamakuru. Ajya haravuga ngo umuntu witwa Murungi Sabe amafaranga bakuye muri fundraising ya Dr. Kanimba ntabwo bizwaho yagiye. Ati n'umuntu umwe wifashije umuntu kanaka kifashije kanaka ashaka kwiba kanaka. Bishatse kuvuga ngo Sabe yifashishije Kanimba ashaka kwiba abanyarwanda. Simple. Sabe nawe araje kuri YouTube n'ubwoba bwinshi ngira ngo warabyumvise ubwo yavuze ngo nta muri zunguzi inka sinzi n'iki ati Mutesi SCOVIA uri umuyobozi uri iki arasobanura. Ariko ujajinze izo mpande ebyiri wasanga Mutesi SCOVIA ari hari ahantu yarakoresheje navuga ngo mu buryo bwo gushaka nyine gushaka navuga ngo se navuga gute mu buryo bwo gushaka attention. Muri icyo kiganiro naho yavugiyemo ngo hari abantu bashobora kumara iminsi batagize attention y'itangazamakuru bakumva bagiye nko kurwara uwo ni kuko niba ushobora kuvuga ngo docteur wari umaze imyaka myinshi avura utari ufite ikibazo cy'imitekerereze, docteur wari ufite amafaranga, docteur w'imyaka myinshi ufite umuntu ufite imyaka hejuru ya 100 ngo bamukoresheje kugira ngo bibe abantu. Icyambere docteur ni umuntu mukuru, ni umuntu uzi byara gusobanura, ni umuntu wari uzi neza ko areba mu rugaga rw'abaganga azi neza ko ibintu agiye kuvuga minisantiri bibone. Ntabwo ari gutinyuka aza gukora ibyo bintu kuri kamera. Icya kabiri araje aragarutse aravuze ati ngewe narakize gusa ntabwo ibintu biramera fresh ariko ntabwo ndi kuvugira Sabe ariko kuri iki kintu cya Kanimba SCOVIA yashakaga attention. Simple as that. Yavuze ibintu adafite fact, yavuze ibintu atakoreye iperereza, yavuze ibintu atakoreye yaba Faisal yavuye Dr. Kanimba ntabwo gize bavuga, yaba minisante ndigeze ivuga, yaba n'abandi bantu baba docteur babahanga bavuga bati yenda twebwe turabaganga ariko dusesenguye ntabwo gize bagira ikintu bavuga. Bevuga ngo Mutesi SCOVIA yavuze ibintu araho ngaho gusa. Hari umunyamakuru kimwe cyiye tuvugana arambwira ati Mutesi SCOVIA no mu YouTuber danje mu YouTuber danje kora ko nawe areba zanuza akavuga ati byari byose reka nanjye mvuge kuri ibi bintu kuko ariko akabishyira kuri ya ntuze ye akeneye amafaranga. Rero nkavuga ngo niba Mutesi SCOVIA akeneye amafaranga kuri urwo rwego akora content, niba Mutesi SCOVIA yumva agomba gushogoza n'abanyamakuru bagenzi we kugira ngo agire influence, ntabwo bizakunda ko kazayobora RMC igihe kingana n'imyaka myinshi. Ntabwo bizakunda kubera ko bizagira abantu bamu kuko niba umuntu icyambere ni boss wawe, niba SCOVIA bimeze gutyo SCOVIA ntabwo azayobora RMC igihe kinini kubera ko niba ngiye nkora ikiganiro ndi umunyamakuru mugenzi we ariko we n'umuyobozi akaza agakritika kuri cya kiganiro cyanjye kanaka nandega ati Chris yankoze ikiganiro nkajya mu ntuza ahita avuga ati ariko nari nanabivuze by the way wakoze amakosa ankubita nk'ibibako bibiri ahitambwira ati jya muri ribu, abanyamakuru bagiye gufungwa bya hatari. Icyo ni kimwe. Icya kabiri azuzagiza kugira ati ngene bitewe n'ibiganiro byawe mbona ntaguha ikarita, ibyo bigire ubura umunyamakuru utagira carte. Icya gatatu SCOVIA nawe akeneye izi platform, akeneye kuba nabikubwiye, akeneye amafaranga, akeneye na influence. Azagera aho umunyamakuru ukora channel ya boost nzabwira ati uyu muntu nshaka ko taking over akwime ibikoresho, akwime ikarti cyangwa se agukritike mpaka kubera ko icyambere SCOVIA afite uburenganzira bwo kujya kuvuga ati kanaka akoze amakosa muri riba bakaza kutwara nabi. Navuga ngo SCOVIA rero ubu ari gukora kugira ngo afate abantu bose bashyire down. Niba hereye kuri Sabe ari ufite chaîne bavuga ngo iri hejuru, Sabe n'ubundi yararimo arangira, ni nko guhura umuntu wari urimo yirangije. Sabe rwose navuga ngo uyu mwaka wa 2024 wamubereye mubi cyane, umusaza arimo kugenda nabi pe kubera ko Sabe views ntagize akibona, abatumirwa reka da mbese abantu ari gukoresha niba n'ubundi ari kugenda basubiramo, ari gukoresha mama pastor nk'ibiganiro nka 5 ku munsi kubera ko nta wundi mutumirwa afite. Niba ari umuntu kara kantu twita ngo nakantu gatoya, kara kantu kangwino
kamukora ibintu byinshi byatara kubera ko ubwo umudamu chano yari y'abadamu bazaga bakarira abagabo bazavuga ati oya ntabwo nshaka kujya kwisimbu ura muhungu urongora abagore babandi oya ntabwo mbishaka nivyo bihesa bari gucamo niyo mpamvu yaje kuri kamera niyo mpamvu ari gukora podcast nkizi zanjye niyo mpamvu ari kugira gute then ugashaka nako ka influence gato nibyo biganiro bicyara arimo yikorera uhite umukubita nko guhura tu umuntu so SCOVIA ahangari naho mbabwira naho mbita mbabwirira ikintu cyatumye umuntu twa SCOVIA ashwana n'umuntu twa SABIN kugira ku rwego uyu munsi navuga ngo nibo banzi ba mbere. SABIN niwe muntu wari ufite chaîne ya YouTube yari miridinga mbere nyuma ya Freemax ntabwo yakoreshaga abantu ama interview ariko umuntu washaka kupopinga washaka kuzamuka abantu bose bagiye baca mu biganza by'umuntu twa SABIN. SCOVIA muri 2000 ngira ngo na 21 yandikira umuntu witwa Philipita aramubwira ati rero ndashaka ko mwankoresha ikiganiro. Philipita aranga aravuga turi mudamu ukritika umuyobozi ukritika Evode ukritika nde apana ntabwo ushaka kumukoresha ikiganiro. Umuntu witwa Disclaimer aramubwira ati nyamara uyu mudamu ureka tumaka interview gatoya tu Philipita ati bizakubarweho. SCOVIA araje mu kiganiro bakoranye na The Choice Live uyu munsi gifite hafi views hafi 200. SCOVIA muri cyo gihe nashakaga abantu bamuhostinga kugira ngo agaragare then azamuka yarakeneye kuzamuka yandikira umuntu witwa SABIN aramubwira ati ntabwo byakunda mama wera icyo gihe kuva yamwima mwari mwigira mubona interview ya SCOVIA ku Isimbi ntayo kubera ko ntabwo ari uko SABIN yarayoboye ko SABIN nabo bakeneye kuba abantu bafite kugira ngo bagire ariko ntabwo yiza amuha kubera ikikora kwatinya ko bati SABIN amaze guhabwa ikintu gitango ni gasopo. SABIN yakoresha ikiganiro umwana witwa Diane warimo kuvuga ngo ibintu byabaye ku babyeyi be mu gihugu cya Kongo. Iyo interview amaze amasabiri ahita yikuroba mu gasopo avuga ati ibi bintu no SCOVIA arebye ibiganiro SCOVIA yakora arebye kuna critica aravuga ati bampaye gasopo ku biganiro bya Diane SCOVIA muzanye nabangiye mu murongo nabujijwe atambwira ati wapi kuva icyo gihe ni ubwo rwango rw'umuntu twa SABIN n'umuntu rwa SABIN n'umuntu twa SCOVIA kugira nisa batazigera bumvikana so bigahita bivuga ngo SCOVIA yageze hahandi none bavuga ngo yageze hahandi ashaka none kugenda babandi batagiye bamukorera neza abamenyimiza. Iyo niyo ntambara umuntu twa SCOVIA kuri SABIN ndetse n'abandi ba YouTube bakomeye tuzagenda duhura n'ibibazo byanga bikunda SCOVIA ku butegetsi bwe muri RMC abanyamakuru ntabwo bazagira amahoro. SCOVIA akiri umunyamakuru akiri umu influencer akiri umuyobozi wa RMC akiri iki ntabwo bizakunda niyo mpamvu uzabona rero hazahora dramas SCOVIA yavuze kuri kanaka SCOVIA yavuze kuri karasi kuko SCOVIA niba buri munsi abantu bari Bishop aramubwira ati bizagira ngo umuntu wese ari kujya mu mitsi na SCOVIA so fendefe bizagenda gute. Igishoboka rero nuko SCOVIA yamesa kamwe kuko nanone baravuga ngo wokereje habiri hamwe harashirira. SCOVIA nimbabwira ngo bikomeje gutya SCOVIA iherezo rye abantu bazamota nagiye mbibona ko ntuze kuri social media kuri Twitter nabo bakunda kwivugira amagambo ati SCOVIA ko yota abandi ati none umunsi we byamugize tuzamota bingana iki. SCOVIA ntekereza ko abantu benshi bakeneye kumubona ari mu bibazo abakeneye kumubona ari mu bibazo yafunzwe se yagize gute ndabizi ntago mbimwifuriza ariko ntekereza ko hanze abantu bakeneye kumubona SCOVIA ari muri kora ko nawe nyine ibyo so navuze uyu munsi ndavuga kuri SCOVIA kuri yo beef ya SCOVIA na SABIN nibyo ngibyo nshobora kubasangiza ejo bundi nanjye batanyota. Amazina yanjye ni Chris Kame nyitakije amagambo nyita kabara nkuru. Of course I'm the #1 storyteller in Rwanda.